Andare in canile, ma evidentemente ho una specie di zavigliesta, una zavigliesta, una zavigliesta, una zavigliesta, una zavigliesta, una zavigliesta, una zavigliesta, Allora, guardate, nasce. Abbiamo avanzato il mondo. Quindi, abbiamo fatto una cosa. Abbiamo fatto una Era un uomo che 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 era un uomo Quindi non è un'assunzione di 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 un'assunzione Ndavuga umukobwa yabaga afite umukungu yakunguye akirya akivuka bagafite ukwezi kwe kwa mbere ababyeyi bakuru barabizi byose mama we yabaga akibifite ndetse akabikinyerera ko ibyo bitaga kwambara impumbya akabyita ibiheko Zagiunga mvugo uyu munsi itakimenyerewe yongeragaho ayo masunzu rero bogosha umukobwa we ashyingirwa atwikurwa agakomeza kuryamana kugeza igihe azabyarira abana b'ibitsina byombi bene ibyo byose ntitukibikora Kwakiriye Yesu nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwacu araza dukuraho imihango na karande mubyeyi nimubona hari ibyo tutagikora nta yindi mpamvu Kristo yaratubatuye adukuraho imihango na karande rero byose tubikunda mu mbine tugashima Imana maragushima Imana gusa tugakomeza igikorwa cyiza ababyeyi banyiraga ibikorwa byiza nubwo wumva bashyiragamo n'utwo tundi nta kindi babaga bagamije mu by'ukuri bibaga bifuza ko umwana wabo yazabyara agaheka akabyara ibitsina byombi iyo wabaga umaze kubyara ibitsina byombi wabaga uzibuye nta mazizi na make wabaga ugifite nibya biheka umukecuru yarabishyinguraga rwose ntiyongere kurwana na byo kuko wabaga uzibuye watanga umuti ukavura ugakiza rero impamvu uyu munsi tutakibikora nta yindi twizeye Imana twizera ko ibyo byose biturebera tutiriwe tujya kumva byihambira ahubwo tubitinyike umwihariko tugire bucya naranyemerera rero dushima n'Imana hanyuma tukore ubuhamya ubuhanuzi bw'ababyeyi bahambere bamuhaga amata icya mbere bahanurira
kugira mata kugira mata no kugira umutungo uko ni wagira mata utagira iziyakamo kandi bakabaha mata nk'umugisha abahaye noneho barangiza bakabatoza no kuyaha abo babyaye ubwo rero kubera yuko babaga batarabyara bitorezaga ku bandi basanzwe baravutse mu muryango akaba ariyo mpamvu babatorezaga ku bana babiri b'ibitsina bitandukanye umuhungu n'umukobwa ubu rero none nicyo gikorwa turagikora ikindi cyiza bagiraga bagiraga umusanzu bakagira umuganda harabi igihe ushobora kubona umusanzu agahita wumva yandi utanga mu mashyirahamwe no muri koperative undi wavuga umuganda ku muvungu wa gatandatu si ibyo umuganda babaga bavuze ni igiti cyashingwaga bubaka icyo cyitwaga umuganda umusanzu rero ni ikindi bahuriraga cy'amashami cy'ibishami byinshi n'ibibabi rimwe na rimwe noneho bagakubitaho urubanyo rero ababyeyi bo hambere ibyo byose bari bazi kubikora bakakuzanira imbuto bakakuzanira ibintu bitandukanye kugira ngo bazane umusanzu wabo kuri urwo rugo rwubatswe umunsi kugira ngo ruzakomere bakabaha n'imbuto kugira ngo ejo n'ejo bundi nabo bazatangire batere basarure bahorane ibihoraho ibyo byose rero twabyubahirije munyemerere amen Mani isumba byose tugushimiye urukundo n'imbabazi zawe tugushimiye mbere na mbere ko watuhatuye Kristo waduhakuye ku mihango na karande zadukurikiraga tugura amaraso yawe y'igiciro cyinshi wagize neza mwami Kristo Yesu turakwakiriye mu rugo rw'aba bantu tubashyize mu ntoki zawe wowe ukinga ntihagire ukingura wowe ukingura ntihagire ukinga turasenze mu izina rya Yesu Kristo ngo aba bana ubagotesha amaso yawe wavuze neza ubwira Petero ngo kuri wowe ngo ku rutare nzubakaho itorero marembo y'ikuzimu atazahindanya ndasenze mu izina rya Yesu nsengeye umuryango w'aba bana bombi uwiteka ngo ntihazagire amarembo y'ikuzimu anyeganyeza umuryango wawe bashinze kuri urwo rutare ari rwowe Kristo Yesu bazagira ubuzima bukomoka kuri wowe bashorere imizi muri wowe kuko ngo abubatse ahandi hatari kuri wowe babubatse ku musenyi ndirukanye umusenyi mwiza basabye ngo babe ku rutare rwawe igihe cyose cyo kubaho kwabo cy'ubuzima bwabo bazaba ari bafite naryawe uzabahe kubyara abahungu n'abakobwa bakubaha kandi Uwiteka Imana nyiringabo uzabahe kubona ababashaga nk'uko tubashaga urakoze kuri Imana yacu kandi wumva gusenga no kwinginga kwacu mu izina rya Yesu Kristo reka nakire rero nyirasenge banza baha amata yifuriza umugisha mbere na mbere nabanza kwikururuka arimo kwikurure ni igitambo cy'umunsi wawe ahubwo Imana icyakiriye
igitabo cy'Abaroma yavuze ngo mwemere mutange umubiri wanyu w'igitambo kizima gishimwa n'Imana ariko kubikorera kwanyu igice cumi na bibiri ubwo rero batanga igitambo kugira ngo urugo rwabo ruzakomere mukomeze mumwe mumwe babongere mata se mumwe rwose mushire inyota mubongereremo muhumure abana barabaha rwose mubongereremo amaboko yombi nizere ko amafoto yo wayafashe ujye ikayihora rero ndakumva afite nziza ni ukuvuga ngo iki gikorwa nyirasibyo w'abana akora cya mbere ni ukubifuriza umugisha kugira amata ni ukugira gutunga ikindi cya kabiri ni ukubamara inzara akabakenura umubyeyi akenura abana aho rero urahaguruka muhe abo bana bibaye byiza ajye mbagira inama urahaguruka bakicara aho ngaho kugira ngo mubakire neza mufoto abone ko afotora noneho mwebwe mukiyeranja ku ruhande rwabo wateye ivi umenye ko abo bantu ari nk'impinja zavutse ngiye guha amata turimo kubatoza ko ejo mu gitondo turi bugaruke dusanga kiga kugufi mama mufatire babafotore mwongere babafotore cyane mwita ku bana ngaho rero naho mare kurira n'inywere mare kubinyweshe rwose ngaho muhaguruke mwebwe mwicare iruhande rwabo nta kibazo murakoze cyane umubyeyi kandi muvandimwe nongeye kandi nanone kugushimira kubwe kumenyero cyiza tugejejeho mufatanyije kurera ndikunyemereye abana batuje imbere tugasuka hariya ko hari abandi twahasize akaba ariho mpera umwanya ibindi bikurikiyeho icyari tujyanye ni ukubatwikurura tukabatinyura kugira ngo komeze asa naho hari hatoya mushaka
dushaka bo gukundira mwicare hano nebaho mwicare aho ngaho. Ok, nanone mubyeyi Kayihura, nkuko mubizi hari ibyo ibigendanwa bya hafi bishoboka, ariko hari n'ibyo bohereje mu rugo abana bazaba n'igihe kinini barabibonye, ariko iri ni ifatizo. Iri ni ifatizo umuryango w'umubyeyi ibindi wagennye ku rugo rw'abana. Nigeze kuvuga umusanzu, mvuga urubariro, mvuga umuganda. Harimo imbuto zitandukanye, harimo inzuzi. Inzuzi mu muco w'Abanyarwanda bizwi ko ari ikintu gikomeye, ndetse n'izina u Rwanda niho rikomoka. Kuri uru ruyuzi rukura rugenda gutya ruba rurimo kwanda, ruraranda, niko kwanda kwarwo. Uko niko ndiryo komora zina ry'u Rwanda. Twazanye rero ibitandukanye mu bigero bitandukanye kugira ngo abana bacu kandi banyu bagire aho bahera, bagire ishingiro, bagire itangiriro cyo batangiriraho. Twanze ko babyuka mu gitondo bajya muri botiki. Twafatanyije namwe kuyibarinda botike y'ejo y'ejo bundi. Ikindi twazanyemo nibyo batera imvura iramutse ikomeje kugwa, bakabona aho bashinga isuka batere kugira ngo urugo rwabo rwande nk'uko nari mbivuze. Rero uyu ni umusanzu, sinacutsa nakubwiye yuko ubwo turekeye aho. Ubundi bajya bavuga ngo inyamaswa icutsa nabi n'isha. Twebwe rero ntabwo ducukije nk'isha ngo iyo ukubise umugeri umwe akayo kubera uburyo kababara kababaza ngo ntikongera kuyireba mice. Twebwe rero yaba Denise twabyaye, yaba Kome twungutse kubwe, ntabwo twabacutsa nk'isha. Tuzakomeza kubonza baturutse mu cyiciro kimwe, ariko tuzakomeza gufatanya namwe kugira ngo urugo rwabo rurusheho gususuruka. Kuko urabizi ko mu Kinyarwanda bavuga ko urususuruka utabayemo, nirususuruka natwe tuzasusurukirwa. Rero niyo mpamvu yatuzanye kugira ngo tubashyigikire, tubahe intangiriro, ariko tuzakomeza gufatanya namwe. Ndagushimiye rero, kandi nyuma yo kubereka ibyo twabazaniye ibindi bitabashije kuza hano kubera ingano yaho, turasubira hariya n'umuntu tubicire mu cyama cyabo twasize hamwe batabashije kuza. Murakoze cyane.